Tubahaye ikaze kuri Global Education Foundation Rwanda, aho tugiye kubagezaho inshamake y'igitabo An Enemy of the People. An Enemy of the People ni inkuru ikinwa play, yanditswe n'umwanditsi w'umugabo witwa Henrik Ibsen wo mu gihugu cya Norvège mu mwaka w'1880. Bivuze ko uhereye igihe yanditswe kugeza ubu mwaka w'2024 hashize imyaka 144 An Enemy of the People yanditswe. An Enemy of the People ni inkuru idasaza. Bone nubwo hashize igihe kirekire yanditswe, ubutumwa n'ibitekerezo biyirimo biracyakenewe n'isi y'ubu ndetse n'isi y'ahazaza. Iyi nkuru An Enemy of the People iravuga ku mugabo witwa Dr. Thomas Stockmann. Uyu Dr. Thomas Stockmann nk'uko izina rye ribisobanura, yari umudogiteri w'umuganga wahawe inshingano zo gukurikirana ubwogero bwarubatse mu mujyi muto yari atuyemo. Ubwo bwogero bwari bufite inyungu rusange abaturage b'uwo mujyi kuko bwasurwaga kenshi na ba mukerarugendo bakasiga amadevize. Muri make ubwo bwogero nibwo bwari ipfundo ry'ubukungu bw'uwo mujyi. Igihe cyarageze hatangira kugaragara indwara zitandukanye nka typhoid mu bantu by'umwihariko ba mukerarugendo basuraga ubwo bwogero. Ibi byatumye Dr. Stockmann nk'umuganga w'inzobere kandi wabyigiye akora ubushakashatsi ngo amenye inkomoko nyakuri y'ubwo burwayi bwari bwibasiye abantu by'umwihariko ba mukerarugendo basuraga uwo mujyi. Nk'uko byari mu nshingano ze, Dr. Stockmann yafashe amazi yo muri bwa bwogero ajya kuyapima muri laboratoire, maze ibipimo bigaragaza ko ayo mazi y'ubwo bwogero yanduye bitewe n'inganda zari zubatse hafi y'aho isoko y'ayo mazi yari iri. Bivuze ko ubwo burwayi by'umwihariko bwibasiraga ba mukerarugendo bwaterwaga n'ubwandu bwari buri muri ayo mazi. Dr. Stockmann akimara kuvumbura ko ayo mazi y'ubwo bwogero yanduye, yafashe umwanzuro wo kubibwira rubanda kugira ngo nibura ikibazo gishakirwa umuti bikiri mu maguru mashya. Gusa ubuyobozi bw'umujyi burangajwe imbere na mukuru we wari meya w'umujyi Peter Stockmann, kubw'inyungu zabo bwite ntibifuzaga ko rubanda rwamenya ibyaturutse mu bushakashatsi bwa Dr. Stockmann. Bamusabye ko yabiceceka, arabyanga, ababiri bamba bibwira rubanda, maze bimuviramo kwirukanwa ku kazi, abana be birukanwa ku ishuri, umuryango we urameneshwa ndetse yitwa n'umwanzi w'abaturage, the enemy of the people. Inkuru itangira kwa Dr. Stockmann mu masaha y'umugoroba. Mrs. Stockmann, umugore wa Dr. Stockmann, arimo guha ikaze abashyitsi batandukanye ari nakabakira ku meza abaha amafunguro y'umugoroba. Umushyitsi uhageze bwa mbere ni Billing. Uyu akaba ari umwanditsi mukuru wungirije sub-chief editor w'ikinyamakuru People's Herald gikorera mu mujyi Dr. Stockmann atuyemo. Iki kinyamakuru kikaba gifatwa nk'intumwa ya rubanda, People's Messenger. Ubwo Billing arimo gufata ifunguro, Peter Stockmann, meya w'umujyi akaba n'umuvandimwe wa Dr. Stockmann, nawe ahise yinjira. Mrs. Stockmann amuhaye ikaze ku meza ariko amubwira ko badakunda kurya ibiryo bya nijoro. Ako kanya Hofstad, umwanditsi mukuru chief editor wa cya kinyamakuru People's Herald, nawe ahise ahasesekara asuhuje meya ndetse batangira no kuganira ku by'umushinga wo kubaka ubwogero bushya ndetse n'inyungu bifitiye rubanda muri rusange. Nyuma yaho gato y'ikiganiro, Hofstad nawe yerekeje ku meza gufata ifunguro. Mu gahe gato katarambiranye, Dr. Stockmann ahise yinjira ari kumwe n'abana be babiri, Elif na Morten, abavanye ku ishuri mu masaha y'umugoroba. Gusa nanone azanye n'undi mushyitsi, Captain Hoster. Uyu akaba ari umushoferi w'ubwato. Mbere y'uko Dr. Stockmann asuhuza umuvunyi we Peter Stockmann, meya w'umujyi wari umaze igihe kirekire amutegereje aho ngaho mu rugo iwe, abanje guha ikaze Hoster, umushyitsi ku meza y'ifunguro. Meya atangajwe n'uburyo abashyitsi barimo kurya ubutitsa. Dr. Stockmann agitangira kuganira n'umuvandimwe we, meya uzwi nka Peter Stockmann, ahise amubaza ku bijyanye n'inyandiko article Dr. Stockmann ashaka gusohora mu kinyamakuru People's Messenger. Iyi nyandiko ikaba ikubiyemo ibyavuye mu bushakashatsi Dr. Stockmann yakoze ku bwogero nyuma yo kugaragara ko hari uburwayi bwihariye bufata abantu bakoresha amazi yo muri ubwo bwogero, by'umwihariko ba mukerarugendo baza baje gusura ubwo bwogero. Ariko Dr. Stockmann amwimye amakuru arambuye ku bijyanye n'iyo nyandiko, amubwira ko hari amakuru menshi akibura kugira ngo iyo nyandiko ikubiyemo ibyavuye mu bushakashatsi bwe ishyirwe hanze. Meya yarakajwe n'uko umuvandimwe we Dr. Stockmann amwimye amakuru, gusa amwihanangiriza ko agomba kwitondera ibyo gupfa gusohora ndetse no gutangaza ibyavuye mu bushakashatsi bwe. Maze n'uburakari bwinshi, meya arasohoka arataha. Meya agisohoka, Petra, umukobwa wa Dr. Stockmann, ahise yinjira. N'umwe arimo atashye yakererewe kuko yahoze arimo kwigisha isomo rya nimugoroba. Arananiwe cyane. Mbere y'uko yicara, abanje gusuhuza abashyitsi asanze mu rugo,
aribo Billing, Hofstad ndetse na Captain Hoster. Akimara kwicara akoze umufuka w'ikoti yambaye akuramo ibaruwa ya papa we. Dr. Stockman mbere y'uko ayisoma amubajije aho yayikuye, maze Petro amubwira ko yayihawe n'umukozi wo mu iposita ubwo bahuraga. Dr. Stockman ibaruwa yarakiriye maze arabitarura ajya kuyisomera mu kindi cyumba. Petro n'abashyitsi basigaye muri salo barimo kuganira. Nyuma y'igihe gito kitarambiranye, Dr. Stockman ahise asohoka aturutse mu kindi cyumba umwe yahoze arimo gusomera yabaruwa. Arimo gutwenga gake ari n'akazunguza yabaruwa mu ntoki, abwiye abari muri salo ko amaze kwakira ibisubizo by'ibizamini by'amazi y'ubwogero yajyanye muri laboratoire. Ibaruwa Petro amaze kumuha yarimo ibisubizo biturutse muri laboratoire. Ibisubizo by'ibizamini byagaragaje ko amazi y'ubwogero yanduye bitewe n'inganda zitunganya impu ziri hafi y'aho isoko y'amazi iri. Gusa Dr. Stockman yijeje abari aho ko ikibazo cyakemuka baramutse bavuguriye ubwogero, ibikoresho byanduye nk'amatiyo bigasimbuzwa ibindi. Abashyitsi bari aho bishimiye ibyavuye mu bushakashatsi bwe ndetse banamushimira ku bw'ubwitange bwe mu kurokora umujyi hakiri kare, cyane ko ubwo bwogero ari bwo zingiro ry'ubukungu bw'umujyi. Act ya kabiri. Nanone turi kwa Dr. Stockman we mu rugo. Mrs. Stockman arimo guha umugabo we ibaruwa iturutse kwa mukuru we Peter Stockman, meya w'umujyi. Iyi baruwa ikubiyemo ibisubizo bijyanye na raporo yo kwandura kw'amazi Dr. Stockman yakoze, maze yohereza mukuru we meya w'umujyi ngo agire icyo abikoraho. Muri iyi baruwa mukuru wamwandikiye amubwira ko raporo yayibonye ariko ko ari buze mu rugo kwa Dr. Stockman maze bakabiganiraho imbona nkubone. Hofstad, umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru People's Herald, ahise asesekara kwa Dr. Stockman. Bona Dr. Stockman bariheje batangira kuganira. Hofstad arimo kubwira Dr. Stockman ukuntu ubushakashatsi bwe bugiye kubabera intandaro cyangwa se starting point yo gutangira kunenga ubuyobozi bw'umujyi. Bakirimo kuganira, Meya Peter Stockman ahise ahasesekara kuko yari yabimusezeranije mu ibaruwa. N'uburakari bwinshi abajije Dr. Stockman impamvu yakoze ubushakashatsi ku bwogero atamubwiye kandi ari bo muhaye akazi ko gukurikirana ubwo bwogero. Akomeje amubwira ko atanemeranya n'ubushakashatsi yakoze kuko ari ibikabyo gusa. Peter Stockman yongeyeho ko n'igitekerezo Dr. Stockman yashyize muri raporo ye cy'uko ubwogero bwavugururwa kugira ngo ikibazo gikemuke bidashoboka kuko bihenze kandi bikaba byatwara igihe kinini kingana n'imyaka 2. Bityo rero ntabwo ubwogero bwafunga imyaka 2 yose ngo burimo gusanwa kuko byateza akaga ku bukungu bw'umujyi. Asoje amusaba ko agomba guhindura ibyavuye mu bushakashatsi bwe cyangwa se akabyigumana ntibigire kuri rubanda. Anamuburira ko naramuka bishyize ahagaragara bikagera kuri rubanda azirukanwa ku kazi. N'uburakari bwinshi cyane, Dr. Stockman amubwira ko nubwo yateye ikibigere gahinduka ifu bidashobora kumubuza gutangariza rubanda ko ubushakashatsi bwagaragaje ko amazi y'ubwogero bw'umujyi bufatwa nk'urutirigongo rw'ubukungu bw'abaturage yanduye. Akomeza amubwira ko afite abantu benshi bamuri inyuma ndetse ko n'itangazamakuru People's Herald rirangajwe imbere na Hofstad rizamufasha gutangaza iyo nkuru. Abavandimwe babiri bakomeje guterana amagambo. Umwe asaba undi ko yahagarika gutangaza ibyavuye mu bushakashatsi bwe cyangwa se agasohora itangazo rimenyesha rubanda ko ibyavuye mu bushakashatsi bwe atari ukuri, ko yibeshye. Undi nawe Dr. Stockman arahakanira mukuru we meya ko adashobora kwemera ko ukuri kwe kunyagizwa maze ikinyoma cye kikugamishwa. Mu gihe barimo guterana amagambo, Petro umukobwa Dr. Stockman arimo kumvira inyuma y'urugi. Yumvishe ukuntu mukuru wa papa we akaba na se wabo meya arimo gutoteza se amutegeka ko atagomba gushyira ukuri ko ahagaragara, maze n'uburakari bwinshi ahita yinjira. Abwira se Dr. Stockman ko agomba guhagarara ku gitekerezo cye nk'umugabo, icyo yagambira akakigeraho kandi ko atagomba guhinduka kubera igitutu cya mukuru we, cyane ko ngo uburyo umugabo ahinduka kubera ariko ntahinduke ku ijambo. Nubwo Petro ashyigikiye se, nyina Mrs. Stockman we ntabwo ariko abyumva. Aragerageza kumvisha umugabo we Dr. Stockman ko agomba guca bugufi imbere ya mukuru we kandi akirinda icyashyira umuryango we mu kaga. Gusa Dr. Stockman w'ibyo ntabikozwa kuko yarahiye ko atazigera akorera mu kwaha kwa mukuru we cyangwa se ngo ace bugufi imbere ye. Act ya gatatu. Tumero by'ikinyamakuru People's Herald atunganiriza inkuru ikananoserwa mbere y'uko isohoka. Editorial Office.
Billing, umwanditsi mukuru wungirije, yinjiranye raporo ya Dr. Stockman kugira ngo itunganwe neza ubundi isohorwe mu kinyamakuru People's Herald kuko yabyizejwe n'abanyamakuru b'iki kinyamakuru barangajwe imbere na Hofstad, umwanditsi mukuru, Billing, umwanditsi mukuru wungirije, ndetse na Aslak Sein, umunyamakuru ushinzwe kwandika inkuru akanazisohora. Bitarambiranye, Dr. Stockman nawe ahise asesekara aje kureba aho igikorwa cyo gusohora raporo ye mu kinyamakuru People's Herald igeze. Tubibutse ko iyi raporo ijyanye n'ibyavuye mu bushakashatsi Dr. Stockman yakoze ku mazi akoresha mu bwogero rusange bw'umujyi bufatwa nk'ipfundo ry'ubukungu bw'abaturage, aho yasanze ayo mazi yarandujwe n'imyanda ituruka mu nganda zitunganya impu, akaba ariyo mpamvu abantu bakoresha ayo mazi by'umwihariko ba mukerarugendo batangiye kugaragaraho uburwayi butandukanye nka tifoyide. Iyi raporo arashaka kwisohora mu kinyamakuru People's Herald ngo rubanda rumenye ukuri ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi bugira icyo bwakora kuri icyo kibazo. Dr. Stockman akigera mu biro by'ahatunganirizwa inkuru editorial room, abajije Aslak Sein aho igikorwa cyo gutunganya raporo ye kigeze mbere y'uko isohoka. Aslak Sein amusubiza ko bitaratungana neza, ko akinonosora neza ngo ize gusohoka nta kosa ririmo. Nyuma yaho Dr. Stockman ahise agenda kuko hari izindi gahunda zindi agiyemo, ariko yibukije Aslak Sein ko agomba kubikurikirana neza akabikora neza ku buryo raporo iza gusohoka nta kosa ririmo. Dr. Stockman akimara kugenda, ako kanya Peter Stockman, mukuru we akaba na meya w'umujyi, nawe yahise atera amata ku biro by'ikinyamakuru People's Herald. Hofstad atunguwe no kubona Peter Stockman aho kuko ntiyari abyiteze. Peter Stockman asuhuje Hofstad ndetse na Aslak Sein, batangira kuganira ku iterambere ry'ikinyamakuru ndetse anababwira ko ikinyamakuru cyabo kimeze neza, kirimo gutera imbere. Nyuma Peter Stockman ahinduye ikiganiro, atangira kubabaza n'ibijyanye na raporo ya Dr. Stockman barimo gutunganya ngo isohorwe mu kinyamakuru. Gusa Hofstad aracecetse ntiyagira icyo abivugaho. Bakiri aho, sinzi uko Peter Stockman arabutswe ya raporo iri ku meza. Arayifata, atangira kubabwira ukuntu iyo raporo niramuka isohotse mu kinyamakuru ndetse n'icyifuzo cya Dr. Stockman cy'uko ubwogero bwavugururwa kigashyirwa mu bikorwa bizatera ibibazo by'ubukungu mu mujyi. Abasobanurira ko umujyi mu by'ukuri nta mafaranga ahagije ufite, bivuze ko bibaye ngombwa ko ubwogero buvugururwa umujyi wakwaka amadeni, kandi kutabona uburyo wishyura amadeni kuko bwa bwogero bwakabafashije kwishyura amadeni bwaba bwarafunzwe mu bikorwa by'isana. Hofstad na Aslak Sein bakimara kumva ubusobanuro bwa Peter Stockman bw'ukuntu iyi raporo ya Dr. Stockman yateza akaga iramutse isohowe mu kinyamakuru, bahise bahindura ibitekerezo. Bahagarika umugambi wo gufasha Dr. Stockman gusohora iyi nkuru, ahubwo bashyigikira igitekerezo cya meya cy'uko iyi nkuru itasohoka. Aha biragaragara ko meya yabahaye ruswa ndetse akanifashisha n'imbaraga ze z'ubuyobozi, position and power, kugira ngo baze guhinduka Dr. Stockman. Ubwo Dr. Stockman yagarukaga mu biro by'ikinyamakuru aje kureba aho Aslak Sein na Hofstad bageze batunganya inkuru ye, ahasanze meya. Batangira guterana amagambo, meya amubwira ko raporo ye itagomba gusohoka mu kinyamakuru kandi ko n'abanyamakuru yizeye ko bazamufasha gusohora iyo nkuru batakimufashije. Dr. Stockman ababajwe n'ukuntu abanyamakuru bamuhindutse ku munota wa nyuma, ariko abwira mukuru we ko byanga byemera agomba gutumiza inama y'abaturage akababwiza umunwa ibijyanye na raporo ye, kandi ko azifashisha n'ibitangazamakuru byo mu yindi mijyi bikamufasha gutangaza iyo nkuru. Hofstad na Aslak Sein bamuciye intege, bamwumvisha ko atazabona aho akoreshereza inama kuko nta buyobozi bwakora ikosa ryo kumutiza gukoreshereza inama. Sale. Act ya 4. Aha turi mu cyumba kinini. Sale. Mu rugo rwa Captain Hoster, aho Dr. Stockman yatumije inama y'abaturage kugira ngo abatangarize ibyavuye mu bushakashatsi bwe. Iki cyumba cy'inama yagitijwe na Captain Hoster mu rugo rwe nyuma y'uko itangazamakuru rimuhindutse. Icyumba cyakubise cyuzuye, abaturage baje kumva ibyavuye mu bushakashatsi bwa Dr. Stockman. Hofstad, Aslak Sein barangajwe imbere na meya, nabo barahasesekaye. Baje kurizamo umugambi wa Dr. Stockman wo gutangariza rubanda ibikubiye muri raporo ye. Dr. Stockman agitangira gusoma ibikubiye muri raporo ye, meya na Aslak Sein bagerageje kumvisha abaturage ko batagomba kumva ibyo Dr. Stockman ababwira kuko nta nyungu bifitiye umujyi n'abaturage muri rusange, ko ahubwo bigamije gushyira umujyi mu kaga. Gusa Dr. Stockman ntiyacika intege, akomeza kubwira abaturage ko umujyi wanduye ndetse n'ubwogero bwanduye, anenga n'abayobozi harimo na mukuru we kutuzuza inshingano zabo nk'abayobozi. Gusa nanone Dr. Stockman yakomeje avuga ko ubuyobozi atari bwo kibazo, ahubwo ikibazo kiri mu baturage, rubanda nyamwinshi. Avuga ko urwo rubanda nyamwinshi rw'abo baturage ari injiji cyangwa se bafite imyumvire iciriritse kuko batabasha kureba kure.
iri jambo ryababaje abaturage batangira gutera hejuru bavuga ko abatutsi bitinjije, maze Aslaksen, Meya na Hofstad nabo bahita babyuriraho bumvisha abaturage ukuntu Dr Stockmann yanga abaturage kugira n'aho abitinjije. Muri ako kavuyo Hofstad yahise atangaza ko Dr Stockmann ari umwanzi w'abaturage, maze na Aslaksen yanzura avuga ko inama yemeje ko guhera ubu Dr Stockmann yise umwanzi w'abaturage, enemy of the people. N'agahinda kenshi kavanze n'ikimwaro, Dr Stockmann yasohotse mu cyumba cy'ahaberaga inama, ari nakaherekejwe n'uruvunge rw'abaturage bagenda baririmba umwanzi w'abaturage, umwanzi w'abaturage ni Dr Stockmann. Nyuma ya Dr Stockmann kwitwa umwanzi w'abaturage, yahise yirukanwa ku kazi. Petro umukobwa we nawe yirukanwa ku kazi yakoraga k'ubwarimu, abana be birukanwa ku ishuri, ndetse na Captain Hoster wari wamutije inzu yo gukoreramo inama yirukanwa ku kazi yakoraga ko gutwara ubwato. Act ya 5. Turi mu rugo kwa Dr Stockmann. Ahinze abamo yatewe amabuye, ibirahuri byamenetse, ndetse na zigiriyaje bazikuyemo. Ibi byakozwe n'abaturage nyuma y'uko Dr Stockmann yise umwanzi w'abaturage. Nyiri inzu nawe Dr Stockmann akoresha amusabye ko yamuvira mu nzu, avuga ko yasabwe n'ubuyobozi ko atagomba gucubikira umwanzi w'abaturage. Dr Stockmann ari mu gihirahiro, ntagira iyo ajya n'iyava, afashe umwanzuro wo guhunga akajya mu kindi gihugu. Gusa arongeye yisubiyeho kuko n'ubundi ahantu agiye ibyo ahunze naho biriyo. Aha Captain Hoster arongera amutije inzu yo kubamo, maze birangira Dr Stockmann yanzuye ko azibera wenyine, kuko kuba wenyine bitanga amahoro ndetse bigatanga n'imbaraga. At the strongest man is he who stands alone.